Ku munsi mukuru ntiwaza no kudusura. Mwana ahubwo nibwo nari muze cyane. Nibwo nari muze cyane cyataye. We ntabwo mbeshye nuko. Nta nubwo ubona ko nishimye. Nyine nanjye ndishimye. Ngamubera pata ntabwo ubona ko ntabwo nishimye. So ubibona? Ntabwo nabura kuba. Guhera izi saha, uyu munota, iyi segonda tuvugana, sinyira wawe. Oya Kamenge ntabwo wabinkorera sibyo? Ibi ntabwo wabinkorera, urabizi ndagukunda. Umva twumvikane, ahubwo ntuzongere kungendaho kuko sindi umuhanda. Gikore n'ibintu bintu byose biri hano mu nzira cyage. Ntukambaze iriya nzererezi y'icyaha. Ntukuntu mbona ari umwana mwiza. Umwana mwiza wazamujyanye se madamu? Mwana uramuzi? Uzi ko anyara no ku buriri. Ntabwo Bikira Mariya, uriya mwana anyara ku buriri. Burya se nasiramu umukobwa Mariya. Byari binshisha billahi na shetani Bikeye urananutse. Oya ntabwo ari kugutuka. Umukobwa wawe bwamwirukanseho. Oya ntabwo Watana nari uvuye hehe? Nari mwani. Ariko uzi uko ntari nyoko ibyo bintu kubitekereza. Ibyo bitekereza. Ubugoryi ufite ubukura hehe? Ubukura hehe? Nari mwani nyama. Turi kumwe. Ndavuze rero uri gisafu mugana. Uri kunyumva? Uri kunyumva? Uri kunyumva? Uri kunyumva? Uri kunyumva? Ndavuze ngo ushanye iwacu. Aho uhanduka. Wamba we hehe? Urumva rero mama, niba Petero adahari asundi aboneka ryari buriya. Ariko mu kanya yari ahari Petero. Ariko ukuntu asohotse ntabwo mbizi. Agira atanambwiye. Ko se mama. Karame. Jya. Ngo yagiye ryari? Agiye mu kanya rwose. Ariko naza mumbwire rwose dufitanye gahunda nuko yazindutse. Sinzi nanjye ukuntu yagiye, ariko narindi hano ndi gusoma Bibiliya uko yasohotse ntabwo mpuzi. Kandi ubu neza agenda mbwiye. Ariko naza Oya ndamubwira. Ko namubuze. Ndamubwira rwose. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Ndiwe Mutema. Peter hari ko mushaka? Ko ntawe uhari. Ntawe uhari. Ntawe uhari yazindutse agenda. Yagiye mu gitondo cya kare? Cya kare pe nanjye sinigeze mubona sinamenye igihe yagendeye. Okay, ndaza kumuhamagara kuri telefone mbwirwe. Sawa mwiriwe neza. Ariko bikugore. Oya ntabwo bigora mwana wawe. Niba utahasanze Petero ariko nanjye ndi umubyeyi wawe. Ako niko nashobora ibyayi wawe. Wowe naza ndamubwira aze kukureba cyangwa se nawe nubona akanya uze kumureba. Wifashishe uyu murongo uzagufasha cyane rwose. Uyu nguyu uzagufasha cyane mu buzima bwawe. Uyu. Izagufasha rwose. Taha iwanyu kunyura kwawe ndabirambiwe. Iwanyu mu majyaruguru. Mu majyaruguru. Kunyura kwawe ngegera we yumva nta kintu ufite. Mu ayo wanyibye uzaba ari ujyana mu majyaruguru. Ayahe nakwibye. Reka turebe mu mifuka. Wanyibye amafaranga yanjye warwana we nta giceri cy'ijana wanyibye. Nta giceri nakwibye. Uzaba ari ujyana iwanyu mu majyaruguru. Nta mafaranga mfite. Urayafite. Nta giceri cyawe mfite rwose. Wagitwaye. Nagitwaye he? Wagitwaye. Nta mafaranga mfite. Fata ibyawe uzagwe. Uzagwe n'ahandi. Uzabibwira ababyeyi bawe kuranananiye. Siki. Ashobora no kuza kukureba. Nabyo. Kandi Petero ni buriya ni inyangamugayo. Wari ni inyangamugayo. Haraga wasanga gahunda z'abasore ntabwo wazimenya. Ugagiye gushakisha. None se wakacyayi? Wicyayi? Icyayi ngewe kugira ngo mpfe. Ariko hari n'igikoma muri teremusi. Ntabwo icyo ukinywa? Naba mpfuye kabiri. Guha amazi se? Ndiyo. Ngewe ndi inka. Ntase ushoboye iki mwana wawe? Ushobora iki se? Mama, ko watureze. Ako nshoboye ntabwo kazi. Ubwo nakumvise. Rekera aho ngaho. Rekera ngo nakumve. Nakumvise. Ka kantu gasembuye. Ako. Ako. Oya ntacyo mwana wawe karahari. Karahari. Nta kibazo rwose. Hariya muri firigo. Ntagasoma rwose kandi urabizi. Ntabwo wava mu rugo ubusa mwana wawe. Wa mugani. Baravuga ngo icyo umubyeyi aguhaye kiba ari positive. Ni n'imigisha ahubwo. Ma kaza. Cya mwana wanjye we. Kaza rwose ndagasoma pe. Ntawe ushaka kuza mu rugo gaviremo aho rwose. Ibintu byose biba bihari. None se wowe ko wasomaga Bibiliya njye nabuzwa n'iki gusoma? Ariko Bibiliya irafasha. Irafasha nkayisoma ijambo ry'Imana. Harimo ijambo ry'Imana. Iyo ndisomye cyane mbese nyine biramfasha nko muri za Matayo, za Mariko. No muri Zaburi. No muri Zaburi. Ariko banza ukazane uze kunsomera Bibiliya nyuma. Ariko mwana wanjye rwose. Ariko ni si byose. Washyize hasi banutse hose. Uvuga ngo nde? Sigaye urya? Ay, ibiryo bishobora kuba biryoshye. Nzabana ibiryo byiza. Ese byagenze bite? Naranye nkoremo. Ntabwo nakora mu byinshi. Ugira amatwi wumvira mu nnyo nk'inkoko muri make urigiki. Uzereka ari blague zawe. Weyogoro. Nuko zana ngufashe. Ntukaruhe. Nakubwiye ko ngiye nifashije. Teka neza pe. Ntabwo ndi bukugore, nakoresha n'intoki. Umuhungu we none hinduzanye. Nkuko ubundi uteye uturuka he? Nawe ndakugora pe. None se ni ukuvuga ngo umanutse ruguru iriya ari ibiryo byanjye bikugenza. Ibyo tubireke. Bazane tuhaye turya ibyo turabivuga. Tukagenda. Agatoki kamwe? Kamwe se ko wagatetse? Ariko ujye ureka ibyo. Ujye ureka ibyo rwose. Aya reka. N'ubundi ibindi biraje, ikibazo ufite ni ikihe? N'icyo ruguru. Abantu nabo turaje. Ntugire ikibazo. Muteka neza. Murateka. Mbega ibiryo bisa neza. Ntabwo none birimo biranega. Ndebera n'amazi wa muntu. Ndebera n'ubu utuza mu nzu. Uburyo utuma nk'ahantu ufite umukozi utuma. Si undi ko mbona ufite inda mba utabitetse iyo uza noneho kuba wabihashye. Ntiwari kuturya. Noneho ndagira ubundi. Nzanira amazi. Tizovi. Ko sinda wagira ngo uheruka kurya umwaka utaha. Ubundi ubwo waryaga. Gabanya amagambo, amazi ni amazi. Hari ibindi birimo. Hari ibindi birimo hari. Manzanira amazi turayavugana. Nzanira amazi. Sibe kurya isahani yacu. Urya ibiryo gusa isahani niko kubisiga. Uriya n'indi sahani. Se wabangutera. Biranize nyamuneka. Gira vuba tabara. Ashimwe Imana yampaye umukobwa mwiza. Sundi ubwo wowe twabana ukamarira iki? Isagonda rimwe isa neza ibiryo urayekuje. Ndahira ko utazarya n'umuntu. Kandi ikindi nimba kuza kurya hano aricyo cyakugenzaga, ubutaha ntuzagaruke. Ntabwo tugikeneye abashitsi. Urumva? Ubutaha ujya uhera iwanyu, ni abashitsi hano tugikeneye. Uzi ko uvuga nabi bimeze bite? Umva se winyingirana. Umva. Areba ariko. Arebe. Ariko sheri nawe uranyica. Ushobora kuba wanze ukunda karoti cyane. Ubwo wahereye urya karoti nawe urambirwa. Va mubwire sheri. Karoti urabizi guhekenya ibintu bibisi nawe mu mubiri w'umuntu ari byiza. Ariko ibya karoti ntabwo ari byo nagushakiraga. Wenda wihangane kuba duhuriye aha ngaha. Urabizi nawe hashize igihe kirekire dukundana, sibyo? Kiranashize byo kuva kera tukiri abanyeshuri. Sha ndibuka twiga ku Kibuye disi, sha Honori. Ariko abana kuko baba ari abana. Reka nkubwire Honori. Mu by'ukuri ndagukunda hahandi udashobora kubyumva. Ariko ngo karoti 100 kugira ngo wemere ko ngukunda. Ndifuza kukuzakujyana ahantu heza ntaguteteje. Ariko wazanyemerera tukabana nk'umunsi umwe. Wenda umunsi umwe. Ukaza nk'umunsi umwe ngewe mu rugo. Wahita ukwibutsa iminsi yose tuzabana. None se ubwo tubanye umunsi umwe nkataha nkasanga hari ukundi kuntu byagenze. Kandi ari umunsi umwe gusa. Si waba uri umugore wanjye ubwo ngubwo wese ubyumva. None ushaka ko tubana nyine waza ukanabibwira no mu rugo bakabimenya ese nakwizana. Nyine ibyo ngibyo urumva kubibwira ababyeyi. Bizabanza tubyige tubifatire igihe. Sibyo se? Ariko se dora imyaka imaze kuba myinshi reba twahereye dukundana kuva kera hose reba igihe tumaze turangije kwiga. Mbese ubwo uragira ngo tubishyire nko mu gihe kingana cyangwa? Niyo byaba n'uyu mwaka none turi icya mbere turiteguye nta kibazo na kimwe dufite. Ariko wagira ngo oya njye ndya karoti zihiye gusa rwose imbisi zarananiye gusa urakoze cyane. None ndakwinginze ariko baza namahoro. Mbese ko hari icyo nakwima koko? Ariko mana yanjye we, I love you baby. I love you too. Kugira ngo wemere ko ngukunda. Umva, nzakora byose. Mwereke. Oya oya oya, shinyaguka n'ukuri ndabizi. Please, ndakwinginze reka tuzabane. Ndabizi n'ukuri ngaba saguruka tubiganireho. Uranyemereye? Uranyemereye? Wowe n'ubundi ntabwo njye nabikora. Uranyemere mu isi no mu ijuru nshinze amava abiri rwose. Ni ukuri wowe. Mbabara umpe bizo. Basi ni iki bizo? Ni ukuri ndishimye cyane. Ni ukuri. Mvugisha ukuri. Ingegera ni iyi. Sheri muraziranye? No ni umupasiteri. Ni umukozi w'Imana. Okay. Umva uzi n'ibindi ibintu muri gukora ntabwo ari byiza. Ushatse kuvuga iki? Iki? Ushatse kuvuga iki? Utuje ariko utuje abanza tubwira ni umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana ntabwo avuze ko yaza andogoya. No rega utuje. Ariko wari uzi ko na umva se umva nkubwire wowe ukabyara. Ndakumva. Reba hano neza. Ndakumva. Wari uzi neza ko nagukubita mu izina rya Yesu. Nurebe niba ari umupasiteri wanyu. Ni umupasiteri. Reka nkwereke. Ye. Nawe ubwawe urebye neza. Reka nkwereke ariko aransuzuguye. Winsuzuguye. Reka umva aransuzuguye. Buretse njyamba mweretse nuko ari wowe. Buretse ujye umenye ko ari pasiteri ariko pasiteri se pasiteri biki aza kubita abantu bihaga sheri urakunanyangirije umunsi koko uyu munsi uretse ariko ari wowe watumye arakara ariko reba nk'ukuntu reba ojya reka nkukosere uko ninarwanira urugo rwanjye pasiteri ntuzaza kumurwanirira uzatuza ureba ukuntu watumye agira amahane reba wowe nese wubashye wowe ibyo mbasanzemo urumva ibyo mbasanzemo ni ibiki none se ndakubaza wowe bumbafu urankubitira sheri nanjye se urankubitira sheri uragasira amenyo yose ariko ntawe riri hano hafi ngo nkwereke mutuze tubaze tubiganire wa mugani mubwire bwira ingegera mugenzi wawe muretse mutuze mwese gira imbwa ntunsuzuguze pasiteri nyine ni wowe wazanye amahane ubundi nta nubwo yari kuzana ibyo byose ntabwo ari wowe watangira nkubita iki nyine wowe tuze ambwira ngo ni numve ijwi nyine rishyire hasi twumvikane sha ninde wantizi wamfasha iyi fasha de nkwereke ukuntu ngiye kubigenza sibyo urumva we oya ibintu byo kurwana mureke dushyiremo ubwumvikane tureke mureke ibyo mugabanye mwese ibinyakuru reka nkwereke umusanzu naka oya kurwana nawe arya mu pasiteri oya siko ari umukozi w'Imana ninsuzugure nuko ari wowe reka mbireke ariko uyu musore ariko umva murekera aho ngaho ngo mbereke none si ijambo ry'Imana ni iki oya nyine tuza nuko mu rusengero wanyu abanza tubwire ariko nta mugani bwira ingegera mugenzi wawe tuza nyine reka nkwereke ariko mana wibwira ngo reka nkwereke nuko ari wowe bamweretse uvuze ngo iki bamweretse sha ngegera bamweretse n'ubusanzwe sha ninongera kubasanga quelque part hano nzabereka mwa mbesire mwe iki ntateruye ngo kimwe ujya sha.